Umuziki. Indirimbo nyinshi z'agahinda. Twese tuzi ko habaho umuziki ukiza, umuziki ukaruhura, umuziki ukarema umutima, umuziki ugaturisha ubwonko. No kumwenyura ntabishobora. Ariko habaho n'umuziki wica, umuziki ushengura umutima, umuziki ihotora, umuziki ibiba urwango, umuziki w'ubugome, umuziki wuje ijwi ryo kurimbura. Nagira ngo mvuge aho ibyishimo byaturutse. Iryo ni ijwi ry'uwarokotse wibuka Radio Rutwitsi RTLM. N'indirimbo zayitambukagaho. Ni amajwi yaturutse ku wakoze hasi yibutsibuye uwacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, kubera ko uwateye inkunga iyo nsakazamajwi yari amaze gufatwa. Ese ni izihe nyungu z'uruhare rwa RTLM yashinzwe ku mafaranga ya Kabuga Felicien mu gukwiza urwango rwibasiye Abatutsi mbere no muri 1994? Tubahaye ikaze. Umunyamakuru Mia Swat w'ibiro ntangazamakuru by'abanyakatari Al Jazeera yabigarutseho nawe mu nkuru ye. Ubuhamya bw'abacitse ku icumu bwaratambutse muri iyi nkuru. Mu minsi ishize nibwo byamenyekanye ko umwe mu bantu babayeho bahigwa kubera uruhare yagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda igahitana abantu barenga miliyoni mu minsi isaga ijana gusa. Kabuga Felicien wafatiwe mu nkengero z'umujyi wa Paris mu Bufaransa nyuma yo kumara imyaka isaga 26 abayeho yihishahisha. Imba mutima za benshi zahise zigaruka ku ruhare rwa Radio RTLM yashinzwe na nyirubwite umusaza rukukuri w'imyaka 84 akaba umunyemari rurangiranwa mu bucuruzi no kugura imihoro yamaze Abatutsi mu mwaka w'1994. RTLM yabaye imwe mu ntwaro zakoreshejwe mu gukangurira Abahutu kwica Abatutsi, babereka ko Umututsi kumwica nta cyaha kibirimo. Mu minsi ijana Abatutsi barenga miliyoni baratemaguwe, bararashwe, bakubiswe na mpongano y'umwanzi, ubuhiri bubi bwuzuye imisimari, bishwe n'abikweri. Nta muhe z'uruhinja, abakecuru n'abasaza, Umututsi wese yari uwo gupfa. Amateka yirabura y'umukara tsiriri ku mugabane wacu wa Afurika ndetse no mu isi muri rusange. U Rwanda rwa Gasabo rwaragowe cyane, rwabonye amahano mabi. Kabuga Felicien yagezweho mu bakire cyane mu Rwanda mu myaka ya mbere ya 94, yari umwe mu banyamigabane b'imena ba Radio Rutwitsi RTLM. Yafunguwe muri 93 ku mugaragaro inashyigikiwe n'ubutegetsi bwariho. Yitaga Abatutsi inyenzi n'inzoka, habona cyangwa bwije, kugira ngo bate agaciro baba bagupfa to simple. Yanashishikarije icyo bise teme ibiti bisumba ibindi, cut down the tall trees. Mu ngengabitekerezo yo gukwirakwiza urwango ku Batutsi yavugaga ko aribo barebare nyamara n'abagufi ntiberetswe impuhwe. Iyi radio kandi guhera tariki ya 7/1994 yatangiye gutangaza amazina y'Abatutsi ndetse naho babaga bihishe. Bitamaza abahakana bakanapfobya Jenoside, dore ko icyari ikimenyetso simusiga cy'umugambi wo gutegura ubwicanyi, aho ababutegura leta bakora urutonde rw'abo bagombaga kwica kugira ngo bitazabagora mu gihe cyo gusohoza uwo mugambi wabo mubisha. Ayo maristi yarakozwe mu Rwanda ndetse na RTLM yajyaga yifashisha ihamagarira abari ku mabariyeri gushyiramo ingufu nyinshi zishoboka ngo hatagira uhonoka. Mu mwaka w'1997, akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi kashyizeho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho Rwanda yarusha ICTR kugira ngo ruburanishe abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Uru rukiko kandi nirwo rwanashyizeho impapuro zo guta muri yombi uregwa ibyaha bigera kuri 7 harimo n'icyaha cya Jenoside. Kabuga Felicien. Ikinyamakuru cy'abanyakatari Al Jazeera cyegeranyije ubuhamya bwa bamwe mu bacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, tugendeye ku nkuru yacyo yasohotse ku cyumweru tariki ya 7/1994 2020. Twasabye Imana gupfa twiyoroheje.
Claver Irakoze wari ufite imyaka 11 gusa mu gihe Jenoside yatangiraga avuga ko iwabo bari batuye mu birometero 60 mu majyepfo ya Kigali aho ni Kabgayi aho ni ahantu hazwi nk'igicumbi cya Kiliziya Gatolika kubera ko bazirika ihari ndetse hakaba n'amashuri menshi yabihaye Imana ababyeyi ba Claver bari abarezi se yigishaga mu ishuri ryisumbuye Saint Joseph mu gihe nyina ubyara yigishaga mu mashuri abanza Claver ashimangira ko guhera mu mwaka w'igihumbi 1990 batangiye gutotezwa bazize ubwoko bwabo nabo babuhuje bikaza kwiyongera mu gihe amashyaka menshi yemererwaga mu gihugu buri shyaka ryatangiye gushakisha abayoboke ku bwinshi ndetse muri icyo gihe iyo ngo bakubazaga ishyaka ubarizwamo ukababwira ko ntaryo bahitaga bakwita ikitso cy'inkotanyi FPR icyo gihe yari yaratangiye umugambi wo kubohora igihugu Karavera simangira ko guhera muri 90 batangiye gutotezwa bazize ubwoko bwabo nabo babuhuje bikaza kwiyongera mu gihe amashyaka menshi yemererwaga mu gihugu buri shyaka ryatangiye gushakisha abayoboke ku bwinshi ndetse muri icyo gihe ngo bakubazaga ishyaka ubarizwamo ukababwira ko ntaryo bahitaga bakwita ikitso cy'inkotanyi FPR icyo gihe yari yaratangije urugamba rwo kubohora igihugu avuga ko nk'abandi baje kubabaza amashyaka babarizwamo ariko ababyeyi babo bakababwira ko nta shyaka barimo uko iri barura ryakomezaga byaboroheraga kumenya byibura buri rugo umututsi abarizwamo Karaveri yongeho ko muri 93 gihe ritari mashingwaga byahise bibakaga gakomeye kandi kiyongera kuko bari babayemo kuva mu myaka ya za 90 kuva icyo gihe nta maradiyo menshi yari mu gihugu uretse radio y'igihugu mu gihe izindi zo zavugeraga ku mirongo migufi short waves ku mugaragaro iyo radio y'urwango yanyuzaga hindirimbo zakanguriraga urubyiruko kwanga ndetse no gutsemba abatutsi muri Jenoside umuturanye ku muturanyi we tariki ya 7 mata 94 numvise induru hirya no hino mu dushe twari dukikije iwacu muri uwo mugoroba nabonye amazu menshi atwikwa nkabona ababyeyi banjye bafite ubwoba gusa bwari ubwa kabiri bahura n'imvururu n'imyivumbagatanyo nk'uko babyitaga mbere batarabona ko Jenoside ari simusiga kuko muri 73 nabwo bahungiye mu Burundi kudeta Habyarimana ubwo nabwo batutsi bibasirwaga gusa bakimara kumva ko indege y'uwari perezida Habyarimana narashwe ikizere cyo kubaho cyose uko cyakabaye cyahise kiyoyoka mu buhamya bwa Claver anavugamo ko abaturanyi babo bagize uruhare mu gusenya inzu yabo ndetse no gusahura imitungo yarimo ibihumbi by'impunzi zituruka imihanda yose byerekeza kuri katedrali Claver n'umuryango we bahise bahungira mu Saint Joseph Kabugayi aho se yigishije ndetse n'abicanyi barabarekaga bakinjira kuko bavugaga ko bizaborohera kubicira hamwe kandi bitabagoye abasirikare ba leta yitaga y'abatabazi bazaga kenshi bitwaje urutonde ruriho n'amazina yabo bashaka kwica bifite cyangwa bigaragara neza bagahita bajyana abo bashaka kubicira kure nko mu ngororero n'ahandi hatabangamiraga abanyamadini b'i Kabgayi iyo bazaga basangaga dufite ubwoba bwinshi dusaba Imana kutweza ngo nidupfa izaduha ijuru ugasanga umuntu cyangwa abantu basaba uko bicwa ndetse rwari urugero rugari kwihahamuka hari icyorezo giteye ubwoba cyakorera bitewe n'isuku nkeya byonyine inzara yishe benshi uretse ko na nyuma umuryango utabara imbabare wazanye ibisuguti imwe yagucumaga iminsi imike akomeza avuga ko babanaga n'imiryango 5 mu byumba by'amashuri bararagamo dorotwari cyangwa se dormitories kubera ko nta banyeshuri barimo gusa bagaterwa ikizere nuko hafa aho habaga abihaye Imana gusa bidatinze Kabgayi yaje kuzura impunzi na bya byumba biruzura hose no mu kibuga ku buryo Kabgayi yabarezwagamo byibura impunzi z'abatutsi barenga 50,000 umunsi umwe umuntu yazanye sogokoro bamuvumbuye aho yihishaga bamuzana bamutemaguye nuko agwaho yitaba Imana imbere ya mama utari ufite icyo yamumarira bidatinze tariki ya 28 mata 94 data nawe baraje baramutwara kubohorwa n'inkotanyi ishonje mu buhamya bwe avuga ko kugera tariki ya 2 Kamena ubwo ingabo zareza FPR inkotanyi zabarokoraga babifashe nk'ibitangaza uretse ko umubare mwinshi wari abana n'abarwayi kubera ko twari dukingiranye ntabwo twari tuzi ko hanze iwacu hashengwe bikomeye inkotanyi zitugaragiye zidutwara mu ruhango aho zari zafashe ku nzira twagendaga tubona imirambo myinshi mama nawe wari urembye cyane ari muboye inkotanyi zabohoye gusa yaje kwitaba Imana mu byumweru bibiri byakurikiye ubwo Jenoside yahagarikwaga muri Nyakanga twishimiye kurokoka no gukomeza ubuzima bushaririye butagira ababyeyi asoza ashima uruhare rw'urukiko mpanabyara rwashyiraho u Rwanda ariko avuga ko ibyo rwakoze bidahagije kubera ubuke bw'imanza zaciwe ugereranyije n'abakekwaho ibyaha undi mutangabuhamya yari Honore Gatera ati umuziki wa kabyinnye niwo wakwishe
Honore Gatera nawe yari afite imyaka 13 mu gihe Jenoside yakorewe Abatutsi yabaga, avuga ko RTLM yagize uruhare rukomeye mu gukangurira Abahutu kwica Abatutsi ku mugaragaro. Honore Gatera yavuze ko muri 93 uretse imiryango yari yifashije ariyo yari itunze televiziyo, bityo abantu hafi ya bose bumvaga RTLM cyangwa se Radio Rwanda. Tariki ya 6/4/94 igihe indege y'uri Perezida Habyarimana yaraswaga RTLM, nyuma yaje gutangaza ko indege yahanuwe n'Abatutsi iyo yitaga inzoka cyangwa inyenzi. Nta handi bakoye amakuru ni kuri RTLM. Honore Gatera yibuka ukuntu abantu batabazaga abandi baboroga mu bice bitandukanye mu gihe ababicaga bari abantu bari inshuti zabo za hafi bahana imbibi mbese babaturanye. RTLM yagize uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi, bityo uwayishyizemo akaboko wese yakabiryojwe. Turacyahagaze rega, turashikamye. Muri 94 nari mfite imyaka 24. Data yakoraga muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, mama yari umwarimu. Beatrice Uwera avuga ko yibuka ko umunsi wa mbere yumva Radio RTLM wari umunsi uteye ubwoba, ndetse ko buri munsi iyo nsakazamajwi yavugaga urwango gusa. Avuga ko ababyeyi be ntago bayumvagamo icyiza babitewe n'ubuzima bari barabayemo mu bihe bikomeye mu myaka ya za 70, ndetse nta kintu cyari kubashobokera nko guhunga kuko nta buryo bwari buhari, bityo bahisemo gutuza baricecekera bahebera urwaje. Bari bazi neza ko byanze bikunze bazicwa. Erega nibwo ubwo Jenoside yahise itangira, ingabo zaho zari za leta ndetse n'abitwaje intwaro binjiye urugo ku rugo bitwaje urutonde rw'Abatutsi bahigwaga. Bari bitwaje imihoro mishya, imbunda n'amafuni n'izindi ntwaro gakondo bari bitwaje bifashishaga zo kwica. Nari kumwe n'abandi bane mu bavandimwe banjye, kubwo impuhwe z'Imana n'Inkotanyi twararokowe. Twese tubifashijwemo n'umuhutu twari duturanye waduhishe akanatugeza kuri Kiliziya ya Saint Paul i Kigali. Gusa hari mukuru wanjye wicanywe n'umuryango. Twageze Saint Paul biguye muri 94 isoza, twari impunzi zirenga 2000, watwakiriye ari Padre Celestin Hakizimana yakoresheje amayeri n'ubwenge bwinshi bwo kuturinda. Yahaga amafunguro n'amafaranga interahamwe kugira ngo aturinde ntibatwice. Yagerageje uko ashoboye n'ubundi bakanga bakatuvanamo abagabo n'abahungu bakicwa. Kubera ko Kiliziya yarimo abantu benshi, numvaga ntafite ubwoba bwinshi bwo kwicanwa n'abandi. Natinyaga kwicwa genyine. Iteka twahoraga twiteguye ko ejo bicanye baduhitana. Nuko kera kabaye Inkotanyi ziratubohora. Mu kugera imuhira iwacu twasanze inzu ari igikanka gihagaze, kuko bari barasahuye isakaro n'igisenge ndetse ntibasize inzugi n'amadirishya. Kigali yari yuzuye impumuro mbi kubera imibiri yari inyanyagiye hirya no hino. Byari ishyano ryagwereye igihugu, kuko abasaga 200 bari bagize umuryango wanjye barishwe. Nko mu muryango mama yavukagamo bari 8, ariko harokotse umwe. Twagombaga gutangirira ku busa, igihugu cyagombaga gutangira ku bikomere byacu. Nkora nzirikana abacu bishwe, yewe abana banjye bane nabyaye bakabimbazaho nk'abasobanurira uko nshoboye, ariko hari ubwo binanira. Urwanda rwariyubatse ruva muri Jenoside yakorerwaga Abatutsi irahagarikwa, abantu barabanye neza, nabwo batugifite. Watembera wagenda uko ushaka, mu by'ukuri turafatanyije. Turacyafite inshuti nziza z'Abahutu babaturanye barimo n'ubundi abaduhishe muri Jenoside, kuko turasurana, turafatanya. Ntabwo nabona uko nsobanura ukuntu ari byiza kandi bikomeye. Twifuza ko Kabuga uri mu bateye inkunga Radio RTLM yaburanishirizwa mu Rwanda, byibura akareba uko twabaye abagabo tugishikamye kandi dukomeye. Cyokora wenda turishimye ko yatawe muri yombi. Ese wowe ubuhamya bugusigiye iki? Ese ubumwe n'ubwiyunge wowe ubufitemo uruhe ruhare? Naha dusoreje ikiganiro cyo kuri uyu munsi, tuzahura ubutaha. Subscribe na share ndetse na comment uduhe inyunganizi, ukuri kugere kure. Amahoro n'amahirwe, impagarike n'ubugingo.